Umwanda. Mva mbabwire, tugerageze Sibyo? kuvuga, ariko apana kwandarikanya ngo uze kunsebya hano, kuko Genda kwandaritse. None ukuvuga ngo ubwo ni nka Wanyizaniye se bo? Niba nakwizana se, bisobanuye ko ugomba kuntesha agaciro, ukanyita umwanda wundi utari. Ubu se ko nawe wabyivugiye, nabibonye kuri ikiraro igisambanyi, abagabo biga bakuvumagira ko batwaye abagabo, kutahamagaye abo bagabo bawe? Abanye ubusambanyi nasambanye nande? Si wowe twasambanye? Njyewe ikiganiro- Twasambanye muri icyo gihe nyine tutari turi kumwe. Niba naramwihereye ituru ntabizi, ibyo ntabwo Sawa. ari Nyine rimwe. komana n'amaturo yawe, njye ntabwo Ahubwo waba wafushye. Bahaye ikaze uyu uretse kuyisimbura mu mwanya urayinyoherereza. Kandi uzi ko utayisize. Ntabwo narayisebye. Bahaye ikaze bakunzi bacu mwese mudukurikiye, ni kuri Keza TV Show nk'ibisanzwe. Nongeye kubasuhuza kandi mbifuriza gukomeza kugira ibihe byiza mwese tubana umunsi ku wundi. Reka nizere rero ko muri amahoro, ari abari mu bihugu byo hanze mwese ndabasuhuje, ndetse n'abari mu Rwanda mwese nongeye kubasuhuza. Uyu munsi ndi kumwe na ya couple. Nta bya couple. Na bya couple, ndi kumwe na ba bantu, ba mugore n'umugabo. Wabivuze neza ariko. Bakiyemeje. Oya. Kosora icyo kintu. Aha. Nta by'umugore n'umugabo. Nta by'umugore n'umugabo. Ndi kumwe Vuga ko uri kumwe na Lucky. Ndi kumwe na Lucky. Yes, uyu mugabo n'umugore nini. Ndi kumwe na Lucky ndetse na Farida. Murabizi ko haciye igihe kinini cyane tutaganira nabo bombi kubera ko havutse ikibazo hagati yabo. Juma arabura, turamushaka turamubura, yanga kongera kubonana na Farida, ariko bigoranye turamufatishije. Dusanze nyine yasanze nta kundi byagenda, bagomba guhura, niba ari ukubwizanya ukuri bakabwizanya ukuri, ariko ibintu bikamenyekana niba bari kumwe cyangwa batari kumwe. Farida. Bari kumwe mu biki ubwo? Muri kumwe, murabizi. Ntabwo tuba hamwe ariko. Meze neza cyane, ndi kwinywera akapayinapo. Agapayinapo ni payinapo. Payinapo igira urufurura. Zibwo ni izo Ikibwera. se? Juma kuri iruhande. Ni ikibwerabwiza. Nozo reba, nibarebe Fanta bariya na payinapo, nose ubwo byasa. Lucky, turakwakiriye nawe. Asante sana, alhamdulillah sana. Farida wabonye wahoze ari madamu wawe, okay, reka mbivuge gutyo. Wivuga ko wahoze ari madamu, nta bya madamu. Ute ko atahoze ari ko atakomeje ngabe? Oya, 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 ntibikunda. Numva atari kubikora. Nta n'ibyanabayeho. Oya, bivuze gutyo waba utugeze abasazi, kandi ubizi ko byaba ibyo byo byabayeho kubaho. Ubwo ushatse kuvuga ko nigize mbawe? Ubwo se niba ntariwe, kiriya gihe twari dukundanye tumeze neza, nari iki? Gukundana nande? Nawe. Ntabwo nigeze nkundana Nyine nawe. Nari iki niba utemera ko nari? Guhera ubu none sinigeze nkundana nawe, ubimenye ko nari ndi mu buyobe. Wari uri mu buyobe, Imana ishimwe. Farida, ari we wifuzaga guhura na Lucky, ndetse we ntiyabyifuzaga, ntiyifuzaga. Ese ubundi wamuzanye gute ubundi? Urumva buriya kugira Wari wambwiye ko uraza kundeba njye wenyine, ntabwo nari nzi ko Uzi urazana impamvu n'iki Farida gisinzi. yaje? Buriya ni byiza kurangiza ikibazo kikava mu nzira, ukabaho uzi ngo nta kibazo, Ariko njyewe nta n'icyo narakirangije. wikeka. Narakirangije. Ariko we Wowe se niba warakirangije, nawe narakirangije. Wakigumanye se utarakirangiza ko nagisoje Ariko ikibazo se ko wari ubundi? umugabo uhagarara ku ijambo, Mbabarira, mbabarira. byaje kukugendekera. Mbabarira, utambwira byinshi ukanyibutsa Ikihe ibindi. kibazo? Oya, ibyinshi se nkwibutsa ni ibihe niba nkubaje? Amagambo make Ubu kwanza. ugiye mu duce muri iyi minsi ra? Urashaka kubimenya se? Bikumarira iki? Mbimenye gusa. Bikumarira iki nyine? Mbimenye. Wamenya ibyawe, ibyanjye ukabireka. Cyangwa wararongoye? Urumva yaba ari igitangaza se? Sha, nta gitangaza kirimo, ariko se kuba nkubajije nta n'ikosa nkoze. Urimbaza nkande se ubundi? Nka jyewe Wowe nde? mwamenyanye, njyewe umugore wawe Fani utwitiye ujye kubyarira. Utwitiye nde? Wowe. Data, ntibikunda. Njyewe ndi kumva iki kiganiro numva kiryoshye bitewe n'ukuntu Oya, oya. haciyeho igihe. Ntibikunda rwose, niba ari nabyo waje Niki washizemo. kidakunda se? Niki kidakunda? Utwitiye Kwa nde se? muganga bazi ndetse ninde bazi uzajya gusinyuza ibyo wagiye gusinyira. Ariko menya uno na rogari, ubundi nagiyeyo gute? Ntitwasinye mu murenge, nta nubwo nshaka ko dusinya uwo murenge, sibyo? Wowe Kuko nande? Njye nawe. Wazawusinye wowe nawe se? N'umwana se? Na se. Si wowe se? Ariko mani. Nuko numva nta mbaraga, dore ndabura n'iminsi mike ngo mbyare. Ngo ninde? Ndi no guseka nkumva ndi kubabara. Icyo wacisha. Ntabwo ari ibikabyo. Biri sérieux n'abenshi, icyo yakisha. Yakisha kubyara ukuntu aba yiyumva. Umva, kwanza reka nkubwire, nkaba nsuhuza abantu b'inshuti zanjye. Kuri basuhuze. Sibyo, abantu barambuze. Ariko hari abantu b'inshuti zanjye kabisa ngomba B'inkoramutima. Abantu b'inkoramutima Uwa zanjye. mbere ari jyewe. Wowe se uri igiki? Hari inshuti zanjye ziba hanze y'igihugu, by'umwihariko Fura, ndagusoje ahantu uri, ebana ndagusoje sana. Hari abashuti banjye mu soko, hari abantu muro nabo bakambaza: "Ese ni wowe twabona hano mu biganiro?" Umugore yarakuzengereje, yaranzengereje yo kabwera bwera, ariko ubu ndashima Imana, ndamahoro, sawa kabisa. Nanababwira ko ubu ngubu Akora kuziko nta n'isoni ufite n'amakosa iki yakoze ni iki umuntu ni w'umugabo. Ikibwerabwezi cyaranzengereje, ubu meze neza. Imana yanjye sha. Ndatuje kandi ndoroshye. Bwera bwera. Ndi na single. Uri single? Ntabyo wari uzi? Ushatse kuvuga iki? Icyo utumvise ni igiki? Naramunaniye, ahubwo niwe wananiranye, kuko abaye atarananiranye ntabwo yakabaye yarakoze. Njye nta n'umugore ariko nari Yakoze. mfite, ehe. Uje uvuga ngo ufite umugore. Oya, Umva, oya. mw'abakobwa mwe. Umugore wari umufite reka. Nta by'umugore ye, nta by'umugore. N'abafana barabizi ko wari umfite. Kuba twatandukana si ibya danger, n'abandi Menya cyari baratandukana. Ahubwo uzi keza, menya icyo cyaranandoze, ariko uzi ko maze kubona ko abantu bavugaga ukuri, ni ukuri. Umva ukuntu ndi guseka imbere ya kamera aho. Cyari cyaranandoze, ni ukuri. Apa cwa n'uburoro. Njyewe noneho ndapfuye. Nase kitasinze. Ntasinzi, ntabwo iyi si fanta ndi kunywa nyibereye. Fanta se byanditse he ko ari fanta? Byanditse he ko ari fanta? Ako ugiye, dore ndi kunywa nize Panaché. Panaché ni yaraki, arabeshya. Nijya ari kunywa narese. Intore, ntukajye ubeshya, barakuzi. Hasi uba yijisha ibiki? Hari umuntu utakuzi? Lakini ubundi ko yakubonye hari utakudo. Njyewe narwo ngomba ngo mumenye, mubone. Abantu ngo uri kunywa yakugera mu nda nturuke. Nose raki, ubundi reka nkubaze. Mbaza, Kenemere mbaza. kuhita mubaza cyangwa hari ibyo ushaka kutubaza kugira ngo Urambaza ikizi? Ikiganiro ni icyanyu. Ni icyacu. Kankubaze raki, ubyumve cyangwa se ubyihorere, ahangaha tuje kubwizanya ukuri, sibyo? Nanjye ntabwo Wowe nande? Njye nawe. Njye Ntabwo ariko nje kugutereta ngo emera umwana, Njye ngo nje ariko kugutereta ngo nyemera. Wande? Oya. Nemere nde? Umwana wande? Umwana ni Ibyo umugisha, wamwanga utamwanga, icyo nzi azavuka, nzamujyana mujyane kwa so, nibabona atari uwanyu. Uzamugire nyine kwa se nyine. Nose si ibyo nkubwira? Si wowe, si wowe turi kumwe Inde? hano, wowe. Icyo saza ahubwo. Nk'iyo wifashe uri umuntu w'umugabo, weretse abantu ngo umugore ni uwanjye, ngo yabaye umwana mwiza, ngo yarahindutse, ngo sinitaye ku bintu byose bizaza bikurikira ibi ngibi, wowe tukararana bugacya. Urarana nande? Nkataha nkakubwira ngo ndumva ntameze neza, ukamwanga ngo ni iby'abagore batwite, nimugoroba ukahaza. Kuva uwo munsi waza cya gihe ugahita ugenda, kutongeye kumvugisha, naguhamagara ntunyitabe. Cya gihe nari njya he? Iyo wagiye ngenda haza inzu, iyo uvuye warahambye, ngewe ugize umbwira ngo ngiye. Uzi ikintu kibaho mu buzima? Ko waje ukatubwira ngo wari waragiye, tuzi wari Umva. waragiye. Umva se, amagambo menshi ntabwo ari ko gukemura ikibazo. Oya, guma hamwe nkubaze ibibazo. Gute umuntu w'umugabo ufite Gumana, ubwanwa ukuntu- bungana gute cyo n'umusatsi ungana Tega uko, amatwi. kuza imbere ya Tega kamera ngo umwana ngo amatwi. si uwanjye? Tega amatwi nkubwire. Ese ubundi mwaretse erekana video wabonye? Ikibazo cyawe N'amafoto. urasakuza rero. Ikibazo N'amafoto. Rero sasa rero keza, nari nagusabye ko urazongera kubona n'uyu muntu, barasakuza agasakuza brrrr. Oya, Ikintu nansubize kimwe nyine. umviriza. Nansubize. Gabanya amagambo ariko. Subiza, wari waragiye he? Si wagira ngo Cyangwa se bamucometse. Umviriza, umva ikintu kiriho. Yawe. Akanwa k'umusaza iyo ukabona ubona kanuka, akakivamo kiba gikomeye, si ndiyo? Imigani iri aha ngaha ntabwo nzisobanuye. Bishatse kuvuga iki? Nari umunsi nta Eh? kiganiro no kwisekera. Akanwa k'umusaza Uzi ikintu kiriho? Kaba kanuka kavamo ikintu gikomeye. Ya. Bivuze ko nawe Nawe unuka ariko uvuga ibikomeye. Uzi ikintu kiriho keza? Nivuruguse mu bintu, mu mwanda, kambyite mu mwanda kuko ntibyari umwanda. Mva mbabwire, tugerageze Sindiyo? kuvuga ariko apana kwandarikanya ngo uze kunsebya hano, kuko Genda kwandaritse. None ukuvuga ngo ubwo ni nka wanyizaniye se bo? Niba nakwizana se bisobanuye ko ugomba kuntesha agaciro, ukanyita umwanda? Amagambo make. Gusa Oya, mureka, reka avuge, nawe uravuga. Siko biri. Yego, yewe. Umva ikintu kiriho. Ngaho nuka. Ese kuri uje guhangana nanjye? Mm? Uri guhangana nanjye? Uri kunuka. Ngo duse ngo iki? Ngo njyewe ngo ndi umwanda, ngo wivuruguse mu mwanda. Umwanda ni iki? Ese ni wowe yivurugusemo? None ubwo nyine yanyivuruguse. Wazi ikintu washakaga? Umva rata nkubwire keza. Oya. Ikibazo Utazakunda. kiri mukafira, aravuga, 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 aravuga. Umva rata nkubwire keza, sibyo? Keza, ikintu kiriho ni kimwe, sibyo? Buriya njyewe ndatuje kandi ndoroshye kuri ubu ngubu. Worohetse he? Meze Waba neza. ko wiyorobeka nk'inzoka nyinshi. Meze neza, sindiyo? Wowe ko umeze nk'ikivu. Ariko iki kigore Ikivu. Imana nyagasani. Okay, mumbabarire ko nukaje. Ntabwo ndi ikigore, ahubwo narakuryohanye, wabuze uko ubyitwaramo. Ahubwo niba nyogosenge yaraguhubitse, uzagenda umubaze ibyo yagukoreye. Ikibwe. Ataraza ko nta kibazo wari ufite. Wagize ute? Uramuryoha? Naramuryohanye, ibyo ubyemera. Bo, okay, ngaho mbwira icyakuzanye. Mm? Mbwira icyakuzanye. Shaka kubaza ikintu cyaguteye nk'umuntu w'umugabo afite ubwenge buzima bitekereza. Ntabwo mfite ubwenge buzima. Wabaye iki? Ntabwo mfite ubwenge buzima. Wabaye iki? Ntusi umuntu ufite ubwenge buzima nyine aragenda. Umuntu ufite ubwenge buzima. Umuntu ufite ubwenge buzima. Umuntu uzi kuba yatera inda, Umva ikintu agatunga kiriho. umwana, agatunga umugore, ukifata. Keza. Mwararanye, ntumubwiye ikibazo Uzi umuntu ufite ubwenge buzima? Umuntu ufite ubwenge buzima ni umuntu ushobora guterwa inda akayishyira ku bapapa, ku bagabo batatu batandukanye, sibyo? Hakaba n'uwo wa kane, sibyo? Akirwa. Wakare ni uwuhe? Uwa kane nawe azaboneka, twabwirwa n'iki? Uwo niwe ufite ubwenge. Ntabwo Nawe rero wa wundi ubona ko ari mu bintu bitari ibyiwe, agafata icyemezo cyo akagenda ku ruhande rwe, niwe udafite ubwenge, siko ubitekereza? Ndi kukubaza, ntabwo uri kunsubiza. Mbaza, umbaza iki? Ese Hano niba twahuye, kamubaze. Kera, Nawe urambaza niba ushaka kumbaza. Njye nta kintu nkubaza. Tuganire, nta kintu mbaza. Nta kibazo mufite. Nta kibazo None se- mufiteho. Njyewe narakubwiye ngo natuje kandi ndoroshye, Imana yandemye nk'abantu bo mu ijuru. Sindiyo? Ukaguru kawe yakumva woroshye. Rero Cyangwa ikintu uroroha kiriho, umugore. ikintu kiriho. Cyangwa nawe wabaye umugeni. Bya bigambo. Uroroshye. Ngo aroroshye. Uroroha wowe, uri umugore. Njyewe ndatuje kandi ndoroshye. Twe turoroha. Nawe uroroshye. Tuganiranya n'abandi bana. Njyewe ndi souple, sindiyo? Njyewe nta kibazo ngufiteho, ikibazo cyanjye Ariko cyararangiye. nzi ko utari cheap, kubera icyo ushaka kwifata gutyo nk'umuntu uciriritse, nk'umuntu utazi ubwenge nk'ubu ngubu. Nimba nkubajije. Nakubwiye ko nta bwenge mfite kandi naciriritse. Niba nkubajije, nsubiza. Umbajije Cyangwa se iki? uvuge ngo nagushaka ko dukora Umbajije ikiganiro, iki? tukireke. Umbajije iki? Ndakubajije ngo ko twararanye, ukabona izo message n'ayo mavideo ngo nari nohereje, nk'umuntu mwari mwararanye, ukandyarya nkatanze ibintu ni amahoro, nimugoroba wowe ukaza ku kazi tukavugana, nkakomeza bamwe ati nyamaze simeze neza, ngo ni iby'abagore batwite, ntunsobanure ngo umbwire ngo chéri wanjye, cyangwa uko wakunda kumpamagara. Nta chéri. Kavuge hari kuko niryo wampamagara ase. Kahanane Hani. na nyina. Ndaganira. Umva nkubwire ikintu kiriho, sibyo? Ibyabaye byarabaye, sinshaka no kongera kubitekerezaho no kubivugaho. Kugira ngo musubize. Nyine Sibyo? ndashaka kugusubiza. Umva ngusubize. Wice ibintu ku ruhande. Umva ngusubize mu magambo makeya. Nyine kangumaze unsubize. Umva None se uransubiza ntari kukubaza? Wembwira Umva. ngo ndakubaza ikintu kimwe, ugisubize. Keza. Icya kabiri ugisubize. Okay, sawa, twagiye. Kubera iki twararanye ukagira ikibazo ntunsubize? Kuri kubitindaho bwari ubwa mbere. Oya, ntabwo bwari ubwa mbere, ariko nuko nariho nari naraye. Urumva iyo niyo turufutu. Iturufu y'ikitakuryamana nawe ni ibya danger. Okay, kubyumva yuko ngaho komeza, ari komeza. iturufu. Sinibuka ko byanabayeho, ngaho komeza umbwire. Reka nkubaze, kubona video ntumbwire ngo iki, kubera iki woherereje umuntu video? Wowe nawe murahuzwa n'iki? Ahubwo wowe ukifatira umwanzuro wo kugenda ugaceceka, ntugire ikintu umbwirana, narwara nkaguhamagara. Warampamagariraga iki? Naguhamagaraga iki? None ko wari uvuye ku Kutahamagaye se w'umwana? Ndahamagara se w'umwana, ariko ndahamagara uwundi utari. Ubu se ko nawe wabyivugiye, nabibonye kurikira ari igisambanyi, abagabo biga bakuvumagira ko batwaye abagabo, kutahamagaye abo bagabo bawe? Ako se Shikinga. nawe ugiye kuba nka bya bindi bya cyagiye unshinze ibintu, ndagabanya ubusambanyi nasambanye nande? Si wowe twasambanye? Njyewe ikiganiro- Twasambanye muri icyo gihe nyine tutari turi kumwe. Niba naramwihereye ituru ntabizi, ibyo ntabwo Sawa ari nyine rimwe. komana n'amaturo yawe, njye ntabwo Ahubwo waba mbwira. wafushye. Inde? Wemera wowe, ujya wemera. Umva nkwigisha ubwenge. Ntabwo usambana n'umugabo. Njye Ngo reka mwarasambanye. Mwari muri gusambana kubera umugabo. Twarasambanaga. Ariko ubyemera twarasambanaga nawe kandi. Twarasambanaga, ubu ngubu igihe cyararageze birarangira, wabonye abandi musambana nabo, kazi yako. Nose niba abagore batangiye kumuroga ngo Oya, yabatwariye ni abagabo, kera, ntabwo ni kera. nkabyemera ngo narasambanye. Twasambanye muri cya gihe nandimo ndihora kwa Gihe ki? runaka. Bareba wihorera kwa runaka, sawa nyine. Hahirwa ubona uwo musambanya akamugirira akamaro. Amahirwe masa rero. Ntabwo ariko mvuze ngo nibyo nkora. Amahirwe masa. Farida ari kwinyuramo. N'abadukurikiye bari kubyumva. Nose mwa bantu mwe mwabafana mwe, sibyo? Abafana mwe. Iyi ndabafite bankunda. Igihe yahereye abwira abafana ngo mubare mumbabarire. Ntabwo ndi kubabwira ngo bambabarire, kuko nose bambabarire hari ikosa nabakoreye. Uzankunda azankunda, utazankunda azabireka, Sawa nzajya nyine. mbahereza ukuri. Sawa nyine, wavuze ko ushaka arya ngo nabaki? N'abafana. N'abanogonozi b'abandi ba zamani. Abanogonozi. Yes, abanogonozi bawo bawe mugumane. None abonye umuntu wanditse muri comment ngo uwo munogo, ati njyaho bigeze uwo munogonozi nsigaye murankumva sinkimurakariye, abandi mumurakarira. Ni muri comment, nanayiriye screenshot, mbwire mbikwereke. Urumva ngo njyewe ntago nogonorana. Mukafiri antera. Ntago ariko kazi. Kabwera mbwira. Wowe kabwera bwera wa ciya. Nta cheers nawe zabuze. Cheers chérie. Ariko uhombye umugabo, ni ukuri, kandi uhombye umugabo. Uzi abagabo bari hanze aha ke? Afite abagabo Uzi benshi. abagabo bari hanze aha ngaha? Hari uzagutunga. Eh? None uko atamenya ngo nariye ko ndi hafi kubyara, ariko ubu ngubu wasanga hari uwungirira imwe bitewe n'uko ambona, akavuga ati: "Akira gitanu mwana wanjye, genda urye." Ariko Mwana wawe, ndaya yawe, uri kuvuga mwana wawe. Azi ko numva Nawe yaba ari make bitamuze, ubwo niyo baguha. Umva, nzanira igenge kandi aririra imbere ya kamera, mubabare cyane. Kwishyurira. Ndeba ikizi cyangwa Mbona nawe ujya muri kamera wihangane. Inde umwishyurira? Ntabwo Oya. ari ubushobozi pe. Inde? Ntabwo umurusha. Nose nafite Umva nawe reba abanogonozi. muri nini. Noneho umva ntimunseke, bandebere muri nini arahoze. Nose chérie, imeze ute? Mugure akagi shu, mugure akagi, yego. Uri kubwira uyu nguyu? Wowe kirireke. Oya. Shake noneho ni hariho na kamera ngo ndakishirira enye. Bayikuriyeho ikizi. Agira ngo nanjye mujye ni kare kajye sinjyemo. Ntororera nanjye iki. Urambeshye ngo rirahoze kandi rirashyushye. Asa wakwiririye. Ariye ko ntirijya mu nda. Areka sabo. Akagi gakonje karandyohera. Irire. Sha urarya nubyara umwana unanutse. Ahubwo urusenda ndya. Mfite 400. Ntabwo agenetse 400 mu mufuka, Farida. Buri gihe iyo ari ibiraha aba afite 400 y'ibiraha. Sérieux, kuri telefone mfite ibiceri turuwasa, nose nagendana amafaranga mu ntoki. Mu ntoki se bayakuyeho? Mbega urusenda we, ruranyishe noneho. Ntabwo urya urusenda? Oya, ndashaka Ndagashira. Naringize Nyuma ku rusenda. Eh? Ni Farida uri kugura, kameramani ngo umugure. Ni Farida uri kugura. Ngwino, baranguriza, ntacyo ndagira. None fata. Ajya kureba mwana mwiza. Asera ko wareye iki? Chérie, waje ukarya igi? Ngwino urya igi. Wariye kuri fagitire ya mabuje ko uyu munsi yafite. Ufite amafaranga, Farida? Amafaranga kabisa. Akwimuje amaze gutonora amagi. Soma ku kanores biciro. Amazi rero ubwo. Feri, urakoze, banza wishyure ariko. Basa ntabwo bongeza mwa ko waguze menshi mwa. Ko wagura indabo yose. Mwihangane, ndagotomeye, numvaga igira itari kumanuka uko nabitekerezaga. Ishyura Fari, ishyura dukore cyangwa ntayo ufite ube wiyemeye. Imadesi. Edesa ngewe. Mfite 800 madesi nishyura. Ntabwo bindeba sha, ishyura undi. Mugire tugere dutahe bana. 100 rya mbere. Yego, turubaza kuri kode barakumera desa mu ntoki cyangwa kuri telefone ni kode. Bande se? Nawe ase kumbaza ngo bande, sindi kumwe na mabuja yimbira kode. 114 98 96. Kanores burya kararyoha. Yora. Ziri he? Oya. Wa mugabo nazi umubiri. Reba. Wishyuye se? Hasigaye desa ya mumeri. Nta mafaranga mfite, ndakwiyamye. Ugiye kunyuza. Uraje uguza amagi turariye. Reba amafaranga tuguye. Ndwaye turuwasa n'100 mu ntoki, mwabafana mwe ndi umukene, mwagiye mugura amagi nkirira, yigo nyine ntayo Uzi mfite. desa ari? Nyine ya mumeri. Ndayamuha mfite amafaranga, mfate 5000 nkuremo 200. Bibaho. Wajya ukora ibyo ushoboye. Ishyura Kandi dukorera. ntuneshe umutwe turimo. Mba mubwire kode. Nta mafaranga mfite kuri telefone, mfite ko 500 hano mu isakoshi. Mu isakoshi urabigarura? Ujya kuvunjisha 500. Ndabigarura. Akufara igihe ntukajye umbariza nabi. Useke ugiye no kuneza n'abantu kweri. None se Uziko tugiye kubura. Uravuze. Kandi kamera iriho. Aravuga ntabwo umuntu Kamera irateza, kamera iriho. Kuki we yiramaze kumira ngo wishyure, ubwo bivuze ko niguriye ryagi wavuga ko kunguriye ndaryishyuye, ryagi wanguriye karyishyure. Najye nakugura ugiye kwiyishyurira. Nose ntabwo ngiye kwishyura desi. Mbese ni ukunguriza. Nzakwishyuza 200. Shawunda we uzabi nukuka uzabisibe. Oya, ibintu ugomba kubisiba byo kuburana gutya na keza. Nta mafaranga ufite, jya ugira ibyo ushoboye kwishyura, ntabwo rwose reka reka. Umva sha, uzasibe nawe. Uzabisibe. Farida yariye amagi. Abura Iyo ubwishyu. amagi udashobora kwishyura. Asike uziko ntuziriho. Akira aratagiye. Cyangwa yakatinze. Katingwa inoze uragaragaye. Mwabafana mwe nimukwa tubana inyuma ya kamera dusa neza, tuba turi abakene. Ni wowe mukene. Twese. Ubundi iyo wigurira abiri ukicecekera. Juma, twikomereze rati karagaciyemo, Farida ntiyiburira nyine, ubwo turagura. Sigaye witwa Juma se nawe? Gake ana nyagasani. Reka nkukosora ariko. Amagambo menshi. None se impamvu nyamukuru rero twari turi kumwe, twari turi kuganira, ni uko Farida dukeneye kumenya Uzabisibe ibi bintu. Dushoboye dukeneye icecekaho. Tuzabisibe. Dukeneye kumenya. Ndabaguta. Ndagira ngo Raki ave mu rujijo, kandi Raki aritonda, Raki ni umuntu waremwe ngo nk'abantu bo mu ijuru. Sana. Mbabarira Agakene cyane stress. hitonda ifoto. Niba- Iyo utabana n'umuntu ntumenya amakuru ye. Amagambo make ariko jure. Iyo utabana Uravuga ko inda ari iye wakayihakana, amaherezo none zavuka. None umwana Umva tuzapima Keza. DNA. Habonetse n'undi yatwariye umugabo. Uwo mugabo niwe nyise w'umwana. Noneho Kandi urabyemeye. Ntose uri gusakuza ariko iki? menya mfite n'ikidudu kiryoshye kubera iki umuntu wese Akatodane na nyina. Imbere ya Raki. Ntabimubwira se hari ubwo akiri Ariko umugabo njyewe- wanjye ngo turabana ngo ndi kumubangamira, ni uguherezanya ukuri. Iyo atinyutse kuza aha ngaha akavuga ngo ni single, wabaye single kuva ntabwo uri we, ubyange ubyemere, ntuzigere unaba we kereka. Ubu mfite na chérie mushyashya. Nabyo Wazamutuzaniye se? Nzagutumira. Ko nanjye niyizeye ko nanjye nta muburara. Nzagutumira ariko ubu Waberaho. ubu afite umunani benshi. Ababaye iki? Afite abanogonozi bagenzi biwe. Hari ibintu Basi mfasha hano nkuremo hari ibintu umupira avuga. ndashyushye. Girene. Mfasha hano nkuremo ndashyushye. Cyarakame twaho ngaho. Twitora twoza kuri Raki ngo bigende gute? Ariko se noneho nawe rero wakica Oya, ibintu. ndi kuvuga uri kwibebeza, mufasha hano. Nakecwa n'uburoro akakore tugire. Reka nkubwize ukuri, Juma Lucky arihangana, ari njyewe. Ntabwo kuki utankunda nk'abandi bantu mugorana mu buzima bwawe? Ugira Njyewe amafuti n'amanyanga, ariko Kuba ibaze- nkari ibaze ukuri. kwemera ko waryamanye n'undi mugabo, umugabo akabimenya, ukaba ukimubwira ko inda iki. Erega ubundi umugabo yubaha umugore, yubaha umugabo we bitewe n'uko umugabo amufata, cyangwa bitewe n'uko niba we yaratinyutse. Kandi naranabikubwiye, njyewe buriya mu buzima bwanjye sinzigera nkora ikosa, sinzaza kuri kamera ngo mutuke. Iryo ni ryo kosa ntakora, kuko yangiye mu maguru, ngiye kumubyarira, yabyemera atabyemera, ibyo ni uburenganzira bwe, urumva? Kandi ikindi kintu cya kabiri, Kwibanda ko bakugiye mu maguru abantu. Impamvu mvuga ko bangiye mu maguru nuko baba barayagiyemo. Amaguru yawe azwi n'abantu bangahe? Mu maguru hawe hazwi n'abagabo bangahe? Hazwi, mbavuga urutonde? Ntuvuge amazina. Ntayo mvuga nanjye, ntayo, si ukwiyamamaza. Hazwi n'umugabo twabanaga, ari we wuyazi yasimbuye. Wa mbere? Uwo mwabyaranye? Yego, hagakurikiraho uyu tugiye kubyarana, n'uwo nguwo wanogonoye. Kubyarana na wa mugihe? Oya, ni batatu. Ni batatu. Batatu usa ni benshi. Abandi bakobwa Hari uwo uba ushaka mwabyaranye. uba usanga bazi abantu batanu, batandatu barabanogonoye. Nyine ugiye kubyarana nande? Asiko sha, umwana wanjye si ikibazo. Keza, wicara uribuka yavuga ngo utuje. Ngo arafite ngo no kuzabyarana n'abagabo benshi. None? Ariko n'ubundi isaki ikomeje. Okay, komeza None se umurongo watangiye. kubyara n'umugisha, abantu babuze yanzaho urubyaro. Sawa. Baye Paul. Komeza umurongo watangiye. Rata umuntu uzajya yumva ashaka kubyara ariko afite gahunda yo kurira, mujye Ajya aza muza kurira. ababyarire. Sawa kabisa, itangazo araritanze. Imyaka navuze mfite, ndacyari muto cyane pe, mutabona ngana. Wayivuze se? Ariko Wayivuze. Ari muri 20 we. Ari mito cyane. Yesu! Yayivuga. Mama yaba afite ingahe? Iki? Mfite 40 na we shaka ashyushye. Uzana gufata zamu hasi, ubundi urahisha iki? Eh, oya, ndashyushye. Nyakura. Dore ye ni ukwijijisha. Ariko ari kugenda aba mwiza. Lucky, uri kubibona? Ntabyo mbona. Umugore ari kugenda asa neza. Ntabyo mbona. Narakubwiye ejo bundi ngo nitaweho. Amahirwe Hari ukuntu masa. umuntu akuvira mu buzima akagira ngo ubuzima bwawe ugiye gucupira, ugiye gusa nabi kuko utari kumubona. Nshuti yanjye, dore n'ibere ryarahagaze, ryabaye nk'iry'inkumi. Umuntu utwite sinda ibere rihagarara. Riba ryarabyimbye kuko akaba ari hafi konza. Okay, amahe, bonne chance, bonne chance. Umuntu yakumenyera, ni ukuri ko njye n'umugabo muzabana nkumva ko wabanye n'umugabo, nzajya nta kintu nzamubwiye ko nzavuga nti, "Mbega umugabo ugowe!" Ubona ndi umwana mubi? Kugorwa se gusa? Ntabwo uri umwana mubi, ariko nyine ufite ukuntu No se ubona afite imico mibi? Basi wenda reka tureke ibyo turi kuganira. Igisambanyi, Nawe nkubaze ikibazo kimwe nk'umunyamakuru. Ikiraya. Mu buzima busanzwe bwanjye, bitewe Igisinzi. n'uko umbona n'uko tubanye, mana we, kariya kagise ko numva katagiye kugwa Abagabo neza. abagabo barihangana. Bwiza abantu ukuri. Ibaze Uvuge ngo kuba uri ikiraya, uri ikisinzi, uri iki. Ariko ibiraya bisa nkanjye wabikurahe? Cyangwa ibiraya bibayeho mu buzima bubayeho? Ibi. Sinjya ntiwigize ungura, icyo ni icya mbere. Uzi ikintu Urambara kiriho? ngiye gutega. Uzi ikintu kiriho? Ikindi cya gatatu, nta n'umuntu uramereza location turi kumwe ngo uvuge ngo nagiye kuri map Location. yo Location ni iki? Garamereza ngo ndamana location. Location ni iki? Imana, menya amajije kuba cheap kabisa. Cheap se gusa? Nabyo ntabyo nzi sha, mugiye gutuma nsinda akayoga kamwe. Mwera akanoti. Nta kuntu waba uri umugore muzima, uri ikisinzi, uri ikiraya, uri iki. Kizamfatira mu biganiro ndimo ndaseka. Ni ibibazo. Nk'ubu ndumva ririya ryindi yarinteye umusonga. Umusonga uri hehe? Umuntu utwite arwara umusonga? Ndi kumva akantu kari guteramo hano gutya. Ibintu mwanzaniye mu bisubiraneyo. Ndi kumva akantu kari kunshokora amaha gutya. Muhehe? Ahangaha haba hari impyiko. Mu maguru? Ntego amaguru, ariko nta amaguru yakubanye amaguru. Suje. Cyakoze. Umuntu bamwita ndera, reka ndebe nkuvuge ke wasomye comment zawe z'abafana bawe, z'abantu bawe. Hari, oya, ntukavuge gutyo, utazatuma banga kuzandika. Jya uzisoma, uzisome, wongere uzisome. Hari umuntu wanditse ngo "Keza, wazambabara ukampa nimero za Farida ko mushaka." Nimero yanjye rero, yabyemera atabyemera, ndayivuga. Nushaka. Nimero yanjye wa muntu wishaka rata. Njye ntabwo ndi umugabo. Uburenganzira nkandize. Njye ntabwo ndi umugabo we. Nimero Ntuzi ko ari yanjye ikiraya, akaba ari mpamagarwaho igisinzi. No kuri WhatsApp ntabwo ari kwamamaza akintu. Si niba umuntu yarayikwatse, ndabizi na none se urazizi mu mutwe? Ngaho yatangira nyine 078 30 Abone uko acuruza neza. 5 6 10. Izo nizo nimero zanjye. Wowe kabyara, wowe ushaka kumpamagara uzampamagare, uzanyandikire, tuzahure n'abandi turahure. Yii. Uzi hano hantu inshuti imaze kuhakura z'abantu bose mu ngeri zose. Umva ngo Sawa. Ni ukuvuga ngo nimero mwazifashe neza, azamuhamagare kuri iyo. Akorera he? Nkorera he? Aho nkora se nahuze mfite aderese, nshuti yanjye, nawe urabizi. Babwira aho ukorera nyine. Nkorera Kimisagara. Hehe? Ahuze Mukove utaragera ku kibuga. Ngaye nguko, simbahaye location ihagije. Aho ngaho niho kuri tere. Naho ni kuri No kuri tera ujyayo? Sha uraki wandetse. Ariko se umviriza, ubundi iyo umuntu ashaka gucuruza, iyo umuntu ashatse gucuruza. Kucyumva ko nshaka gucuruza se, njyewe nanze nimero mwabantu mwe si mwazatse, bazatse ari na babiri kwanza. Sinzi niba barabonye imwe. Njyewe nasomye comment mbona barazatse, none kuba nzibahaye nta kosa nkoze. Oya, nizo ntabwo tuvuze ko ukoze ikosa. Munampamagare. Ahubwo twebwe icyo tukubwiye, tubwiye ko amamaza Kuki wohereza uvuga ko aderese kwamamaza? akorera. Uba wafushye, uba Ndifuha. wafushye raki, uba wafushye kandi. Enalela. Ni Jewe. ugufuha. None se kuba njyewe ndi gutanga nimero akavuga ngo ndi kwamamaza? Gutanga nimero ni ukwamamaza? Uramamaje. Ayiwe. Ntuzi si ibyo mvuze? Kandi ubu wasanga igise kimfashe wakirukanka. Cikana uburoro ikinga. Yagukubita umugeri kikihuta. Ese nk'ubwo aba yigira ibiki? Ngo kicwe n'uburoro, mana yanjye. Abarisire n'ukuntu baba bagize. Nta byasere, ni ubugome baburi aho ngaho bamubyimbbyemo. Ende. Wo. Reka tugere ku musozo rero. Shara nyagasare. Njye nagira ngo urake tumenye ku ruhande rwe niba umugize umwere, tumenye ko ufite undi mugabo ari we se we. Yewe. Menyera ko yipowere wa mugani. We nakomeza imyanzuro yafashe. Yaha. Icyo namubwira kandi ikindi cya kabiri, uryoherwa n'ubuzima si Sawa kabisa. Ariko nawe uzirinde kujya urengera. Ujya kuvuga ibintu kuri YouTube, ujye umenya ngo ngomba kugira umurongo ntarengwa. Umva. Ntabwo ari kuriya batanga ukuri. Niba wowe ubwawe waremereye neza ko kuri imbere y'abantu Ko naryamye. uri igisambanyi, uri igisinzi, uri iki, nta kintu mvugana nawe. Reka dusoze hano ikiganiro, tuzasubira ubutaha.